uyu musore yemeza ko yari afite inzozi zo kuzagera kuri Lord's Cricket Stadium, kimwe mu bibuga bikomeye by'umukino wa cricket ku isi giherereye mu Bwongereza. Dusingizimana Eric yemeza ko kuri we uretse kuba azungukiramo byinshi, bafite inzozi zo kubona u Rwanda rutera imbere mu mukino wa cricket. Bafite aho barebera ngo navuga ko nababereye intambwe, nibura bafite uwo babaza duherehe tujye hehe. Icyo ni icya mbere, kandi nanjye ndahari mporana nabo, harimo kubatoza, harimo kubatera kuraje, mbakiriyamo icyizere muri bo kuko ari byinshi biba bihishe buriya bashoboye. Icyo ni ikintu nzaguma mbafasha. Mugabe Robert uhagarariye ishyirahamwe ry'umukino wa cricket mu Rwanda avuga ko urugendo azarwungukiramo byinshi kurusha uko yakomeza kuguma hano Kigali adahura n'ababigize umwuga muri uyu mukino. Kuba ashobora kuba abona opportunity yo kujya guhura n'abo bantu bakomeye akavoyaja, azagira ubwenge bw'azakurayo atari n'ubwa cricket gusa, azagira ibitekerezo bitandukanye n'uko yakabaye ahama muri Kigali gusa, hari n'ibyo azaza nawe akaganirira bagenzi be. Uyu musore kandi avuga ko agiye guhesha isura nziza u Rwanda mu ruhando rw'amahanga, agamije kubereka ko mu Rwanda hari abantu bashoboye muri uyu mukino wa cricket. Manase Manirakiza, Televiziyo Rwanda, i Kigali.